Nshuti bakunzi b'agakiza akadomo org, amahoro y'Imana abane namwe. Abantu benshi bagiye badusaba ko twababereka Igorogota aho Yesu yabambwe. Ubu kuri ubu niho turi, turareba umusozi uri imbere yacu ujya kumera nk'igihanga. Hano niho Yesu yabambwe, hari inyuma y'umugwa. Hari ibimenyetso bigaragaza ko ari we yahabambwe koko. Ibimenyetso by'ubuhanga byarabyemeje ko hano ariho Igorogota. Hanyuma Yesu yabambwe koko inyuma y'umugwa, abambirwa ibyaha byacu. Hano hari ku nzira imanuka, kandi Bibiliya ivuga ko abahanyuraga bamukwenye, bakavuga ngo niyikize. Iyi shusho yafashwe kera mu 1800, iragaragaza neza umusozi umeze nk'igihanga. Ubu harasa nkaho hahindutseho gato kuko bahubatse gare, ariko umusozi uracahari. Yesu ntiyabambwe hariya hejuru ku musozi, ahubwo yabambwe munsi y'umusozi ku nzira imanuka Yerusalemu. Imana ibahe umugisha. Tugiye kujya mu mva ya Yesu.